Muhawe ikaze mwe mudukurikira, amahoro y'Imana bane namwe. Uyu munsi tugiye kugaruka ku gihugu cya Uganda. Uganda ni igihugu kiri mu mutima wa Afurika y'Uburasirazuba, igihugu gifite ubutaka bwera, abaturage benshi n'amateka akomeye ya politiki. Mu myaka yashize, Uganda yanyuze mu bihe by'intambara, umutekano muke n'ubukene bukabije. Uyu munsi igihugu kivuga ko kiri mu mahoro. Ariko si nyuma y'aya magambo, Uganda ihagaze ite mu by'ukuri? Reka twinjire muri iyi nkuru, dufatanye kubireba. Yego, wowe unyemereye, urakoze rwose. Uganda iyobowe n'ubutegetsi bumaze igihe kirekire. Umukuru w'igihugu amaze imyaka myinshi ayobora, ibintu byatumye Uganda izwi nk'igihugu gifite ubuyobozi buhamye, ariko nanone gikunze kuvugwamo impaka nyinshi. Abashyigikiye ubu buyobozi bavuga ko bwazanye umutekano n'amahoro, ko bwahagaritse intambara zari zarasenye igihugu, kandi Uganda ubu ifite ijambo mu karere. Ariko ku rundi ruhande, hari abaturage bavuga yuko igihe kirekire cy'ubutegetsi cyazanye umunaniro wa politiki, ko impinduka zigenda bigura intege, ndetse ko ijwi ry'abaturage ritakivugira hejuru. Ese koko Uganda y'ubu yubakitse ite? Amatora muri Uganda ahora aba, ariko ntajya abura kuvugwaho cyane. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi bakunze kuvuga ko amatora ataba mu mucyo usesuye, hari iterabwoba n'itotezwa, imyigaragambyo ikumirwa, hari abanyapolitike bafungwa, abandi bagakubitwa, bigatuma benshi batinya gutanga ibitekerezo byabo ku mugaragaro. Leta ivuga ko ibyo byose bikorwa mu rwego rwo kubungabunga umutekano no kwirinda ko igihugu cyasubira mu mvururu zo mu bihe byashize. Ariko ikibazo kiguma kuba kimwe: ese demokarasi idafite ubwisanzure busesuye ishobora kwitwa demokarasi koko? Uganda ni igihugu cy'urubyiruko. Abenshi mu baturage ni urubyiruko rufite inzozi, imbaraga n'icyizere cy'ejo hazaza. Ariko urwo rubyiruko ruhanganye n'ibibazo bikomeye: ubushomeri buri hejuru, amahirwe y'akazi ni make, abenshi bumva badafite ijambo mu buyobozi. Bamwe bahisemo gukoresha umuziki, imbuga nkoranyambaga n'imyigaragambyo mu gutanga ijwi ryabo. Urubyiruko ruvuga ruti: "Ejo hazaza ni ahacu, kandi dushaka kurwubaka natwe." Uganda ifite umutungo kamere uhagije. Ubuhinzi, ubukerarugendo n'amavuta biri mu byitezwe kuzamura ubukungu bw'igihugu. Ariko ku muturage usanzwe, ubuzima buracyagoye. Ibyiciro by'ibiribwa biri hejuru, imishahara iri hasi, kandi ubukene buracyari bwinshi cyane mu byaro. Mu mujyi wa Kampala hari igice gito cy'abantu babayeho neza, ariko mu byaro benshi baracyahanganye n'ubuzima bwa buri munsi. Ibi bintu habamo itandukaniro rikomeye hagati y'abafite n'abatishoboye. Mu burezi, Uganda yakoze byinshi kugira ngo abana bajye ku ishuri, ariko ibibazo biracyahari mu mashuri make, ireme ry'uburezi ridahagije, abana bata ishuri kubera ubukene. Mu by'ubuvuzi hari intambwe yatewe, ariko ibitaro biracyakennye, ibikoresho ntibihagije, abaganga ni bake cyane mu byaro. Ubuzima bwiza buracyari inzozi kuri benshi. Imiryango iharanira uburenganzira bw'umuntu ivuga ko muri Uganda ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo bugenzurwa, itangazamakuru rihura n'igitutu, imyigaragambyo igakomeza kuba myinshi. Leta ivuga ko ibi byose bikorwa mu rwego rwo kubungabunga amahoro n'umutekano w'igihugu. Hagati aho, impaka ziguma kuba hagati y'umutekano n'ubwisanzure: ni hehe hakwiye gushyirwa imbere? Uganda ifite uruhare rukomeye mu karere ka Afurika y'Uburasirazuba, ifasha mu bikorwa by'umutekano, igira ijambo mu bibazo bya Congo, kandi ni umunyamuryango w'ingenzi wa EAC. Ku rwego mpuzamahanga, Uganda ifitanye umubano n'ibihugu bikomeye, ariko igakomeza gushyirwaho igitutu ku bijyanye n'imiyoborere n'uburenganzira bwa muntu. Uganda y'ubu ni igihugu gifite amahirwe menshi, ariko gifite n'ibibazo bikomeye. Ni igihugu kiri mu nzira, ariko iyo nzira iracyasaba impinduka, kuganira no kumva ijwi ry'abaturage. Ejo hazaza ha Uganda hazashingira ku bumwe bw'abaturage bayo, ku buyobozi bwumva rubanda no ku cyizere cy'uko impinduka zishoboka. Tubashimiye kuba mwadukurikiye mu kiganiro. Turabashishikariza gukora subscribe, mugakora like na share, kugira ngo ibiganiro byacu mujye mubibona mu ba mbere. Ciao ciao.